Ese kimbugu imereye nabi. Muraho, murakomeye? Turakomeye. Iminsi myinshi, ndabona muraho ari amahoro. Turaho, turakomeye. Nandi kubona imbugu yimereye nabi. Ceceka, mba nyimereye nabi, ndi gukora isuku. Ariko amasuku wagira ngo yanyishe. rata n'umwana habaga. Kuva twaraburanye mbaherukamwo ikibaye iburasirazuba iyo ngiyo. Kageze aho tuyimuka tuzinaha, ubu ngubu ubuzima turabumenyereye, nta kibazo. Namwe mumaze kuba abanyakigali, ndabibona. Twabaye abanyakigali, dusa neza, mbese turi ku mico. Bifasha rwose, yewe murabizi rwose. Yego, ko ababyeyi se bameze bate? Aho barakomeye. Yewe sipe, ubwo rero mana yanjye, mbese amakuru ya chéri wawe? Baraho, barakomeye, tumeze neza, nta kibazo. Aba yagiye nawe mu kazi, nta kibazo aba afite. Ubukwe ryari se, ko muba mutari kumbwira? Ubukwe turi kubutegura. Si ubwo ntabwo wazananyambarira wawe. Ego. Reka, icyo Imana yateguye iragikora. Iragikora. Isaha y'umuntu igeze iragera, nawe isaha yawe nigera tuzakunywera. Ahubwo wifate neza, wifate neza, nawe tuzakunywere. Mba ndagerageza, ndagerageza nyine, nuko mba mbona ari danger. Ubu nanjye mba mvuze reka nze mu mujyi nk'uku kose mbasure, umva ndebe icyo mwaturushije. Banza ariho abagabo baba i Kigali gusa. Ariko njye nabonye umugabo ahabwa n'Uwiteka, ntabwo ari Ariko Uwiteka. nibyo. Ntabwo ntase ko atari ibintu wakwizanira, ni ugutegereza isaha Imana yavuga ati: "Ugukwiye urubavu rwawe nguru." Yego. Isaha Rwose. y'Imana ikavuga akaza. Noneho umugabo ndanamukumbuye. Ese ntabwo wamuhamagara tukabonana? Ese umushakira iki ko yarangije guhitamo? Umushakira iki? Cyangwa kumusuhuza se? Kubizi namugutwara, ntabwo namugutwara rwose. Wowe. Humura. Abakobwa b'icyo gihe turabazi. Reka tubanze twikorere ubukwe bwacu, muzaze mubonane mu rugo. Sha, waretse nkamusuhuza, ni ukumusuhuza gusa. Mbabarira umuhamagare. Wowe ntabwo ntabwo. Okay, ngaho muhamagare kuri video call. Uragira ngo umuntware? Ntabwo namugutwara. Namusengeye igihe kirekire, ntabwo namukuha muri ngo muvugane. Ya, ariko Kugira ngo nawe babarebe wambaye neza. neza. Twange, reka reka, ntabwo namuguha umuchéri wanjye. Namubonye musengeye imyaka myinshi. Oya, ntabwo, ariko Imana yaramuguhaye. Ntabwo wizeye ko Imana yamuguhaye? Ntabwo By'ukuri. yari yamuma neza ngo tujye kuri aritari. Nubwo twavuye ku rukiko, akubonye bya yahita abireka. Oya. Yarusinyuza. Nasubona nkurusha ubwiza. Yego, ntundusha ubwiza, nanjye nsa neza. Kuko nawe buriya aba yarakubonye, akabona weho wenda ntumunyuze, ariko njyewe arambonabona ndamunyuze, nsa neza. Zifashe. Wanjye ndamukunda kandi nawe arankunda, kandi sinamuhamagara ngo muze mubonane, yambaza impamvu. Basi okay, ngaho nyereka ya foto yiwe basi, ntabwo mperuka kumubona. Ntereka ifoto yiwe gusa byonyine? Byonyine. Ni umubogari iwe, ariko uyu ntabwo ari wa wundi wanyerekaga. Niwe, nuko ari ahantu ari iwabo, ari iwabo, aba yifashe abonye ukuntu iwabo ari ahasirimu. Ni umukire. None se yarubatse? Yarubatse, kuko Ariko nta modoka afite. Ya, nta modoka yari yagura, azayigura turi kumwe. Ebana, uzajya uza udusure. Noneho mumenyane gutyo, ariko turi kumwe ntabwo namuguha ukiri mu rugo, ukiri umukobwa. Ubu se nimumara gukira ntabwo uzatwibagirwa? Oya, icyo ni ikosa. Ni ikosa? Ni ikosa kwibagirwa aho mwabanye. Yo. Sha, Sha, amahirwe y'amasaha, Imana izakomeze igufashe ntuzatwibagirwe gusa. Ariko nese wampaye nimero yiwe basi? Nimero ye ntabwo nayiguha. Ese Iyo wayiha? muba mwarahuye aba yarayikwihereye, ni njye jyenyine yayihaye, ntabwo namuha utazamupepa. Oya. Ubu muri kino Ni gihe abakobwa ukumuvugisha gusa. musigaye muri ba gapepo, ati tumuhombe. Ni ukumuvugisha gusa. Aya, ewe yewe yewe, chéri wanjye ndamukunda. Ese wambabariye? Ntabwo natanga nimero ye. Nganiriza, nta kibazo, mbe nirebera amafoto yonyine, ntabwo ndi Maze buyifate. ujyane nimero ye. Ese ubwo kuri Ahubwo reka kuntekerereza? nakabika, reka nayibika, abakobwa b'iki gihe turabazi. Ashatse kuntekerereza. Ubu nabibwirwa n'iki impamvu uje wiyambakishijwe gutya? Ngaho rero. Yewe. Wintekerereze, ntekerereze. Ariko ubundi kuri kumumbaza cyane, wigeze kumubona? Nyine nigeze kubacaho ahantu ndi mu modoka, ariko nyine simbizi, ariko mbonye basa, niyo mpamvu numvaga nashaka kumuvugisha gusa byonyine. Ntabwo naziguha rwose ubu ngubu. Ewe, ahubwo reka, ahubwo rero nagira ngo nzakwereke unanyambarire. None ndi kumva none uhise unkura muri mood zo kukubwira ngo unyambarire. Oya. Ese ntuzajya umushima gutya mugahita mwikundanira? Nese uba ni gute nshobora kumushima tugakundana kandi Mwahita muvuye muhana mu akanimero. rusengero? Ega abagabo bagana aho bigiye. Ubwo urumva rero wahita umuntwara burundu. Ugize ngo iki? Uwamubonye ute? Nuko musigaye mwarabaye. Mugende, mugende, nimwe muba mushaka kudutwarira abagabo. Uzashaka uwawe di. Genda, reka nze nimubona ndamubuza, mubwire ukuntu wari uri gusa. Najya kubona ajya kwiyama. Uri kumva neza? Yesu we, mbega umukobwa yaranyishe! Buriya baba bari mu biki koko? Byihorere, nta mukobwa nzongera kwakira hano mu rugo. Si ubu nzasubirayo? Ubu se ko niciye inzira, sinari kuzaba umufiye? Uriya mugabo se nari kuzamugeraho ko afite umugabo mwiza w'ibogari? Mbega ni ukuza biyambikishijwe neza, ibikorwa by'iki gihe we. Uretse ntawe nzongera kwakira ubu ngubu. Umva, ngiye kugenda mpite mwandikira message musabe imbabazi ku buryo nzagaruka kumusura, ubu bukwe ntabutashye cyangwa se nzabwice. Ubundi ngo bamukundira amabono, nanjye ndayafite we. Reka ngende, ariko ndakora uko bishoboka kose uriya mugabo nzamutwara, ubukwe babukora batabukora. Ariko ngo yamukundeye amabonora, ngo ni mwiza. Ese ubu ngiye harya ntakiriho ra?